Icano ikaba ari icano igiye kuzajya igumya gutambukaho isomo ribigisha ukuntu mwajya mukoresha sisiteme nka website gupostinga kudevelopa n'ibindi nk'ibyo. Uyu munsi twaba tugiye kurebera hamwe ikintu ukuntu wakora post kuri website ikaza imeze neza. Icya mbere ukora ni ukuza kuri niba dushaka gupostinga ku website, urabona hano harimo ifoto, iyi niyo bita featured image, noneho iyi ni title. Iyi niba ari ifoto turebe ukuntu igaragaramo. Ikintu tugiye kureba mu by'ukuri, tugiye kureba ukuntu wakora post. Iyo ugiye gukora post ni ukuza ukinjira muri dashboard. Kwinjira muri dashboard ngire ngo buri wese afite link y'ukuntu yinjiramo, afite username na password by'iwazi. Icyakora ni ukwinjiramo, kwinjiramo ngiye hano, ngiye kwinjiramo nanjye nk'umuyuzi usanzwe nkore post. Tuvuge niba ari username yanjye ni ingiyi, ngiye kwinjiramo ini password nanjye, nawe ifite iyawe, reka nkore login. Ugikora login urabona paji zimeze gutya. Rero mu gukora post uraza ushobora gukanda hano handitse niyo, ukaza hano post, urabona yuko itiza si hano. Tugiye kongeraho post, so hano izi tips ni zigufasha ku coding. Ariko reka duhite hano uhashyira title hano, hano hajya title, cyangwa se utanyuze hano ushobora no kuza ukanyura hano. Reka dusubire inyuma gato tugende muri dashboard, tugendere kuri kurondire bitewe n'ukuntu system yubatse. Urabona hano ugikoza ho hano handitse ngo post, hano ushobora kubanza ukareba post zose. Ukanza hano ngo post zose ziraza uko zagabaye ingizi hano. Ushobora kuza ugahita ukanda hano handitse ngo ni new. Iyo ukanze new, reka dukande new turebe ahantu duhita tujya. So urabona hano dukanze new, haje ahantu tugiye kwandika post yacu. Post yacu irafite title yende ivuga ngo kireka tuyite ngo ibigo by'abigo bicumbikira abantu gutyo na gute, bitumiza inama gute na gute. Ushobora kubitayipinga hano gutya, ushobora gutayipinga kimwe nuko ushobora kuba wakoreye iyo content ku ruhande kugira ngo bikorohere ukaza kuyipestinga. Hano nayikoreye ku ruhande, reka nze nyipestinge, reka inyimbe nyisibye nze nsane ya ene nayo nakoze ku ruhande nyipestinge. You see, iyi niyo title yacu nizagaragara mu gihe ngiye gukora publish, nizagaragara muri browser umuntu yisashinga niyo azabona. Ni nyo hano, hano ukigera hano urabona ngo type or choose a block. Ukiza hano, hano hari akantu kariho plus. Iyo ukozeho kaso urabona haza akantu kanditse ngo add block. Iyo ukanzeho hano block urabona haza ngo paragraph, image, heading, gallery list, quotes. Ibi byose tuzareba, tuzagenda tureba ukuntu babikora. Ushobora no kureba n'izindi. Noneho hano twa ikintu tugiye gukora, tugiye kongeramo paragraph. You see, tugiye gushyiraho paragraph. Paragraph yacu ushobora kuyandika. You see, wayandika like this. Rona harandikika, by the way. Rona harandikika. Noneho hano, hano ushobora kugira ngo bikorohere na none mu gihe ufite internet ubona uri kwihuta, ushobora kuba wayikoreye ku ruhande. So reka nzaniyo nayo nakoreye ku ruhande, harakopiye hano, harakopiye hakakorerwa na paste. Ya yindi nakoreye ku ruhande ndahita nyiza. Urabona ko content yanjye nyishyizemo. Noneho ari n'igihe ushaka gushyiramo ngo link mo hagati. Ushaka wenda kuvuga ngo nk'iri jambo, iri jambo iri ngiri ku kuntu ushaka kurigira nka link, urahita uza hano. Uyigejeje hano urabona ngo link cyangwa se control k cyangwa ki uraselectinga then ukayigira hano. Urabona bahise badusaba gufata ya link, sibyo? Ya link niyo dushyira mu wenda niba ari https umuvanda akadomo.com. Urabona hano urahita uza, ukirangiza kubyandika hano hahita haza aka kantu kameze gutya handitseho submit.
Rana iri jambo riseri hinduka. Iseri hinduka kala, hindute blade, yari black. Noneho, ushaka gushyiramo ifoto hano hagati. Tuvuge nda, ushaka ifoto ijya hano. Urabona hano, hari nka point, reka tuwashyire point. Nino ushaka guhita ukurikizaho nk'ifoto. Ushobora kuza hano ugakanda enter. Nino hano urabona hisaza ngo type or add a block. Hano ushobora kuza hano ukakandaho add block. Ugikandaho add block, harahita haza inunuza niba ari ifoto imushaka kuhashyira, niba ari gallery. Niba ari gallery uraza ukande kuri gallery. Okay? Ugikanda kuri gallery harahita haza hano ele imeze gutya. Urahita ushobora gukora choose from media. Ushobora gufata amafoto ari muri media. Media library ukabanza ukareba niba arimo. Niba arimo urayafata. Niba ari ntayo uraza hano handitse upload the file. You see? Then uze hano ureba hano reka fati logo barinkiramo niba ari nindi logo uko gutyo gutyo niba ari gallery gallery ni ifoto irenze imwe reka mfate yenda ningi impasha amafoto abiri then kandi hano a create hano hasi handitse create a new file kandi ho then nahita haza niba ari caption ushaka gushyiraho niba yenda ari ikigo nshaka kuvuga ngo nikirinda acha bitukanda hano handitse ngo insert. Urabona gallery isizamo imeze neza cyane. Then none hano ushobora kwandikaho write a gallery caption. Ushobora kwandikaho wenda amafoto yafashwe mu nama. N'urugero. None hano urangije gukora content yawe. Ntago turangije ngo duhite dukora publish. Hano ushobora kongeramo n'utundi dusanzwe. Niba ushaka gukora boarding, uraza ukayiselectinga hano ushaka kuboardinga, warangiza ugakanda hano handitse board. Urujisi, urabona ihise riba boarded. Noneho hano, ikintu kindi kigiye gukurikiraho. Tugiye gusetinga ifoto izagaragara mu gihe tukoze publish. Okay? Nuvuga, tureka tuza hano handitse post. Urabona hano handitse post. Hano, follow Makaso. Hano handitse post turakanda hano kuri post. You scroll in zano hasi hano hari hano handitse category. Category. Niba ya makuru arayi uburezi niba ya politike niba ya sport arimo category. Tukande hano handitse category. Ugikanda kuri category mitewe na network ufite so urahita ubona ama categories yose ari muri system yawe. Niba ushaka ko ari ikoranabuhanga, imyidagaduro, imyigire wendi ibi ngibi twabonaga ko ari ni ibintu by'imyigire by the way ni ibigo by'amashuri okay ni imyigire try selecting niba dushaka yuko arahandi inkuru izagaragara no try selecting tushyire no ku buzima kwa bantu bari umuvuga ufata category bitewe na content iyo post ugiye gukora then niyo ntago turangije ngo duhite dukora publish hano ikindi kintu kiye gukora tugomba kwitondera ni ikintu bita featured image. Featured image ni ya foto igaragara mu gihe usharinze link. Urumvikana? Mu gihe usharinze link ni yo foto igaragara. Iyo twita featured image. Turaza dukande hano handitse ngo featured image. Ni ibi ngibi byatabwe izina byo zahinda tubibona gahoro gahoro ariko reka tubanze tuhere ku by'ingenzi. Featured image nayo urakandaho yukanzeho bita ikudirectinga muri gallery yawe niba nta irimo nabwo ushobora kongera ukaya uploading nka kwa kundi cyangwa ugafata ifoto imwe muri za zindi uzawe wari wakoze tuvuge niba ari hano dufashe hano noneho olumaze guselecting ino foto ntago turangije hano ushobora guhita wandika wenda alt text iyi alt text ikora igihe ifoto itari kuba displayed ako kanya cyangwa se mu gihe ifoto itameze neza mu hariya iyo uyishyizemo ikanga kujyamo cyangwa se ukiri ku browsing ntigaragare iyi text ni igaragara wenda tuvuge ni esi kirinda niba ari ifoto yawe then iyo turangije hano duhita tuza tukagira gute niba ari description y'ifoto yawe hantu runaka caption z'iki nirangiza urahita uza hano kandi set featured image then urabona ko hano ifoto igiyemo noneho hano hari igihe ushaka ko abantu bazakomantinga ku iyo post hari n'igihe uba utabishaka
iyo ushaka kubazateraho comment urazimanuka hano hantu handitse discussion discussion ukandaho urabona hahita haza zino allowing check box izingi izi uzikanze urabona handitse allow comment allow pink back or track backs hano iyo uvanyo iyi comment ntago wabona hantu waterera comment iyo ishyizeho ni hantu usanga umuntu abona hantu azaguha igitekerezo cye kuri nyewe ntago nta bitekerezo nshaka ni inkuru nafashe niki nta kibazo nabajijemo so ndahita ngira gute ndahita nza nimbira iza nkande publish ngi publish hano nimbanyiza ndebe hano niba ari visibility hano urabona hano bari visibility ni public iyo kanze hano bahita bakugaragaza public cyangwa se private cyangwa se password protected password protected ni ha handi usanga inkuru ibiriho password kugira ngo uyibone bigusaba description kuyikongera gukora icyo nakwita hano ni no mbana encrypting ni umuntu no biransaba inverse encryption okay none hano uranyije tucaka igaragara public okay none uraza hano imaze kubireba neza urahita uza hano ukande publish then ubanze utegereze urebe ko ubona pop up imeze gutya hano post publish direbe niba bakubwira kureba post yawe so none niyugiye kureba iyi post wenda reka nk'umuntu agiye kwisura wenda reka nze nifashishe indi computer umuntu hano naza aje kwisura akazaza akayibona urabona isi yayisiza hehe kuri top urabona naye kategori ari imyigire no mu buzima urabona hano hari kugaragara mino foto hano iyi ngiyo niyo bita featured image unasharinze umuntu iyo link niyo abona uzuka nayifungura hano iyi ni ku yindi machine uzuka nayifungura hano urabona hano harimo title ya foto ngiyi ya gallery ngiyi na ya link ngiyi hano iyi link ikanzeho hano bihita bikudirecting hano urabona ntago ntagifungutse bitewe n'iki izafunga kuri ufite internet access uri authorized kuri yo so numva iyi video ikaba yari yakozwe ku bufatanye n'urubuga rucuruza ama electronique nayo wajya ugacuruza ari rwo ujya muri search engine yawe cyangwa se browser yawe ukandikamo y3@ydula.rw ubundi nawe ugakora account ukaba wabasha gucuruza produits zawe cyangwa ukanagura byose birashoboka so ciao ciao DD Technology turabakunda cyane.